Abavandimwe bakunda gukurikira ibiganiro byacu kuri uyu muyoboro wa YouTube Vision Healthcare TV, turabashuhuje. Tuboneyeho no kubifuriza Noheli nshya n'umwaka mushya muhire wa 2025. Uyu munsi tuje kugira ngo tubaganirire, tubakorere ikiganiro, tugiye kuvuga ku ngingo zitandukanye. Ni inama muri iyi minsi mikuru zireba abantu bagiye batandukanye, uko twari dukwiriye kwitwara ku kijyanye n'ibyo twaba twarakoreye, twaba twarabashije kugeraho, twe kubisesagura muri iyi minsi mikuru. Iminsi mikuru iraza idusige itambuke, hari ibindi tuzaba dukeneye mu minsi iri imbere, twakagombye kuzifashisha, kandi ugasanga twabisesaguye mu minsi mike cyane nk'iyi minsi mikuru. Turi buze gutanga inama, turabaganira ku nama ku bijyanye n'abasore n'inkumi muri iyi minsi mikuru, uko bakwiriye kwitwara kugira ngo ubusore bwabo n'ubukumi bwabo butaza kwangirika mu minsi itarenze iminsi 10. Icya kabiri turarebera hamwe inama n'impuguro ku banyeshuri bari mu biruhuko mu mavakanse. Icya gatatu turarebera hamwe inama n'impuguro ku bubatsi ngo, ubwo n'abagabo n'abagore. Icya kane turareba inama, turajya inama kuri ku bantu ku banyeshuri biga, ubwo no kuvanga bari muri vacances. Noneho turebe icyanyuma kubikorera n'abakorera abandi. Duhereye ku ngingo ya mbere rero, reka tubibutse yuko turabakunda rwose, kandi iyi minsi mikuru reka tubabwire ngo muyigendemo neza, muyirye ntibajye, muri make ubuzima bukomeza. Basore n'inkumi rero, reka duse nkaho twatanga inama, twatekereje turavuga ngo dukiye kwicara tukareba. Duhereye mu buzima bwo mu cyaro, usanga abantu umwaka utangira buri wese afite akantu akora, n'ubwo winjije igiceri cy'ijana ugasanga hari akantu umuntu aba yarizigamye. Hari abagenda bagashyira mu kantu kameze nk'agasanduku bagatamo igiceri, ubwo nabizigama muri ubwo buryo. Hari ababa bari mu bijyanye n'ibimina, abantu ugasanga bakoze ibijyanye na sosiyete itanga amafaranga, ugasanga nimba abantu bizigamye 1000 ku cyumweru, noneho ugasanga bagenda bagabagabana inshuro nyinshi. Rero iyi minsi mikuru niyo minsi abantu baba barimo baragabagabana mu bimina bitandukanye. Kuri wowe musore cyangwa se wankumiwe wabashije kwizigama, ukizigama amafaranga runaka, nyamara ukaba warayakoresheje, warakoze ugatanga imbaraga, ugatanga n'igihe kugira ngo ubashe kugera ku byo ubaka kanya ufite, oya wibisenya mu gihe cy'iminsi 10 cyangwa se iyi minsi mikuru, ngo usange byose urabisenye, bikazagusaba izindi imbaraga, ugasanga urimo uricuza. Mu cyaro niho nari ndimo ndavuga, usanga benshi tuzirikane ko impamvu twatekereje iki kintu nuko benshi muri iki gihe niho usanga barimo baraterwa inda zitateganyijwe. Abasore bande nabo ugasanga bateye inda batateganyije kurera abana. Ugasanga muri iyi minsi mikuru nimba ari abantu bakundana, mwo ugasanga bari mu bintu bijyanye nuko navuga ngo ni ukuryoshya ku mvugo y'abiki gihe. Ugasanga umusore yahaye randevu umukobwa runaka, cyangwa se umukobwa yahaye randevu umusore runaka, uzaze kunsura. Iki gihe cy'iminsi mikuru ni cyo gihe rwose dukeneye kuganira ku byo, cyangwa se gusangira ku byo naruhiye mu minsi ijya gushyira umwaka. Ariko ugasanga ibyo byose nimba uri wizigamye amafaranga 50,000 yakagombye kukuviramo igishoro, uri umukozi wo mu rugo, igihe cya Noheli n'ubunani watsa uruhushya ba boss bawe bagukoresha, cyangwa se umukoresha wawe, kamubwira ati jyewe ngiye mu rugo
ntago iminsi mikuru nzayirira hano, nzajya kuyirira mu rugo. Ukagerayo ugasanga hari uwo mwavuganaga kuri telefone kavuga ati sinari nguherutse, cya gishoro cyangwa se ya mafaranga wamaze kwizigama yakagombye kukuviramo igishoro, wagerayo ati ngwino nsuri, ugasanga amafaranga murayasesaguye mu kintu cyitwa ikigare, mukayasesagura. Iyo minsi runaka ni umunsi umwe, ni iminsi 2 cyangwa se ni iminsi 10, mukayaryamo uko ushaka, noneho rimwe na rimwe bikakuviramo n'ibyago, hejuru y'uko utakaje amafaranga bikakuviramo no gutakaza ubusugi bwawe cyangwa se ubumanzi bwawe, ugasanga utwaye inda itateganyijwe cyangwa se ukandura indwara zandurira mu mibonano mpuzabitsina. Rero basore bacu, inkumi zacu, urubyiruko, iyi ni inama ibareba by'umwihariko. Ni mwicare neza mutekereze icyo mwari mukwiriye gukora, kandi amafaranga mwabonye ni yashaka bari 20,000 warayakoreye, watanzeho igihe, watangaho imbaraga, wikemera ko yatakara umunsi umwe. Iyo ni inama yakoresha aho gutekereza icyo wazayakoresha. Ntabwo ugomba gutekereza kuzahora ukorera abandi, cyangwa se ayo mafaranga wabonye n'imboro wahingaga nyakabyizi baguhemba amafaranga 1,000 cyangwa se 500 guhera mu gitondo kugeza saa 6. Gira ibitekerezo birenze aho ngaho, wumve urenga ku kuvuga ngo aya nayo nzarya ku minsi mikuru. Ahubwo tekereza ngo aya mafaranga nakoreye mu gihe cy'umwaka, nyuma y'umwaka umwe cyangwa se imyaka 2 nzatangira agashinga runaka kazamvana mu kujya muri nyakabyizi cyangwa se mu kujya gutega indege. Ubwo barimo barumva ururimi ndimo ndavuga gutega indege, ni hahandi abantu bajya gutegerereza, bakategereza mu gitondo ko hari umuntu uza kubaha akazi ko kujya guhinga, cyangwa se kujya kubagara ibishyimbo, cyangwa se gusarura imyaka, cyangwa se gukora akazi runaka. Rero ahubwo icara utekereze ngo aya mafaranga niki nayabyazamo umusaruro, nkazabona inyungu zisumbuye kuri iki gishoro mfite aka kanya, ariko wiyapfusha ubusa. Iyo ni inama ku basore n'inkumi. Namwe mw'abasore mwe mwirinde gutera inda mutateganyije, ngo usange mugiye mu mayoga, bandi mugiye mu busambanyi butateganyijwe. Ahubwo menye uko witwara, urye bisanzwe nkuko wikumva ko Noheli cyangwa se Bonane ni iminsi nk'indi yari yo yose. Iyo ni inama twagira ngo duhe abasore n'inkumi bacu.